Uburundi bwemeje ko u Rwanda rugiye guterwa, naho muri Kongo wazarindi ikomeje guhangana bikomeye cyane na FARDC. Bihagaze gute bwana Claude? Nibyo tubanze duhere kuri iyo kese y'u Burundi, noneho bwemeye ko twe tumaze iminsi tuvuga ko i Burundi hari ibikorwa biri kuhategurirwa, hari intwaro ziri kuhazanwa, za FDL ziri kuhatorezwa, za P5 za Kanyumba ziri kujyayo, tukagaragaza ko ari umugambi w'Ububirigi ufatanyije n'u Burundi na Kongo wo gushaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Twamaze ibyo tubivuga. Abayobozi b'u Burundi rero b'abadede bafite ikibazo mu mivugire yabo. Ubundi umuntu w'umudiplomate, umuntu w'umuyobozi, ikintu kigendanye n'umutekano w'ikindi gihugu agerageza, cyane cyane igihugu cy'igituranyi, agerageza kuvuga ziga, akanavugana ubwenge bwinshi cyane, sibyo? Kuko nka biriya Perezida Neva yavuze ati u Rwanda ngo tuzakuraho ubutegetsi bw'u Rwanda na Tshisekedi, n'ubuswa no kudekarara intambara, kandi ndahamya nawe ko yabyicujije nyuma, yaravuze ati ariko buriya sinahubutse. Ubu rero wa mugambi tumaze iminsi tugaragaza, tugiye gutanga andi makuru mashya abayobozi b'u Burundi kwa kundi bapfa kuvuga batabanje gutekereza, ngo nuko gusa u Burundi bufitanye ikibazo n'u Rwanda, wo kumva ko uri umuyobozi wapfa kuza ukavuga ibyo ushatse, harimo no guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Urumva ko ibyo bintu ntabwo ari sawa. Ariko bihagaze gute? Ambasaderi w'u Burundi mu gihugu cy'Ububirigi, sibyo? Bamwita Ntahiraja Terence. Mu kiganiro aheruka kugirana n'ikinyamakuru kimwe ntibuka neza, yavuze ko u Rwanda rugomba guterwa. Uyu ni ambasaderi w'Ububirigi nako u Burundi mu Bubirigi, yavuze ko u Rwanda rugomba guterwa. Agaragaza ko ashaka kugaragaza ko ngo hari abantu bahunze badashobora kugaruka mu Rwanda, ariko ashaka kwerekana ko ngo ari abantu bo muri communauté Hutu bo muri FDLR. Aba turabazi ko basize bakoze genocide mu Rwanda, sibyo? Kandi abataragize uruhare muri genocide iyo bashatse gutaha barataha, bamwe bagasubizwa no mu ngabo cyangwa mu buzima busanzwe, ndetse na leta ikabafasha gutangira ubuzima busha. Siko bimeze mu Rwanda? Niko bimeze. Ariko uyu mugabo yavuze ati abantu bo muri communauté Hutu bo muri za FDL n'abandi, ati n'abanyarwanda bari hanze, ati rero nabo bashobora kuzakenera gutaha bagatera. Ariko umva ikindi kintu yongeyeho, ngo u Rwanda ngo rwakoze amabi menshi muri aka karere, sibyo? Ngo kubera amabi menshi u Rwanda rwakoze muri aka karere, ashaka kwerekana ko ngo u Rwanda rwahungabanyije umutekano cyane muri aka karere mu bihugu bitandukanye, ibi bizatuma abo ngabo barwanya u Rwanda barutera, sibyo? Sabyivugiye se igihe kizagera barutere da, yarabivuze. Ibaza umudiplomate ati igihe kizagera barutere, ariko nitujya kureba aravuga ati igihe kizagera barutere. Abavuga bazarutera bari i Burundi, bari gutozanwa n'ingabo z'u Burundi, sibyo? Ni za FDL za P5. Uri kubyumva neza? Za ntwaro twavuze n'imyiteguro ikomeje kubera i Burundi no kubohereza hafi imipaka y'u Rwanda. Gahunda ya Tshisekedi na Neva yo gukusanya abantu barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda bahereye kuri Jarike Habyarimana simaze igihe. Hakiyongeraho ko uyu muambasaderi w'u Burundi mu Bubiligi yashinzwe, avugwaho amakuru yuko nawe yahawe akazi ko gukusanya no gukorana n'abantu barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda mu Bubiligi, kugira ngo iyo migambi yo guhungabanya umutekano w'u Rwanda irusheho gupangwa, none izashyirwe no mu bikorwa. Uyu nguyu si ubwa mbere avuzwe muri iyo kesi. Uyu ambasaderi w'u Burundi mu Bubiligi avugwaho kuba akorana n'imitwe y'abanyarwanda iba hariya mu Bubiligi, cyane cyane y'abanyapolitike, bakorana amanama biga bapanga uburyo ngo bakomeza kuorganiza ibikorwa byabo byo gutera u Rwanda. Urumva ko yabivuze, ariko amaze igihe akorana n'abantu barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda mu Bubiligi bafite n'ibyo bari gutegura. Arangije ejo bundi aravuga ati u Rwanda ruzaterwa, urebye ngo akajagari rwateje mu karere ngo ruzaterwa, ngo ikindi kandi ngo bari abanyarwanda bandi ngo bahunze, ngo nabigihe kizagera barutere. Ariko akavuga ati kizagera barutere mu gihe tubona u Burundi deja buri gukorana nabo barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda, u Burundi buri no kubafasha, bwabahaye n'ikicaro ku butaka bw'u Burundi. Izi mvugo rero nizo bita bazivamo, wowe uri kwivamo, uri gushyira umugambi wawe hanze, kandi wagaruka ngo uri umuyobozi. Nibyo nakubwiye ngo abadede bafite ikibazo mu mutwe. Abantu bambabarire cyane, abadede bashobora kuba baragiye ku butegetsi nk'impanuka, ariko ubundi nta mpano yo kuyobora bagira. Ni nk'impanuka cyangwa se nta mpano y'ubuyobozi bafite. Wowe uzumva ibyo Perezida Neva akunda kuvuga, wumve speech ze, wumve niba ziba ziri mu bwenge. Anenzwe kenshi. Noneho ibaze Perezida Neva uvuga ngo azakuraho ubutegetsi bw'u Rwanda, ubundi
iyo ufite niyo gahunda uricecekera ukabipanga nka perezida ukaza abantu bakazashiduka babishize mu bikorwa, sibyo? Wenda niba biri mu nyungu zawe uricecekera ntabwo bivuga igihe utarabikora, ariko ubwenge buto bw'aba perezida nka Baneva we yagiye kubivugira ku karubanda, bigaragara ko kandi n'ubu ngubu u Rwanda ruracyakoresha iryo jambo rya Neva, ruvuga ati ntabwo mwumvishe ibyo Neva yavuze se singibi, bikagaragara ko Burundi nabwo harimo ufite akantu k'ubushotoranyi. Abandi bayobozi ntabwo babyigiyeho, none uyu ambasaderi w'u Burundi nawe mu Bubiligi arabyongeye ngo u Rwanda ruzaterwa nk'uko byagenda kose ruzaterwa, akabikora niyo migamba irimo mu Bubiligi akora n'abantu barwanya ubutegetsi bapanga, akabikora n'iwabi Burundi. Ibyo bikorwa byo guhuza iyo mitwe no kwitoza no kwizana intwaro bihari no kwegereza imipaka, si ukwivamo, ni ukwivamo bikomeye cyane. Ubundi igikorwa iyo ufite gahunda ya gisirikare uri gutegura igitero cya gisirikare, yaba ku gihugu runaka yaba ku mutwe runaka, we ntabwo utangura ngo ujya mu itangazamakuru muto nkwereka ko buriya ni ubuswa bw'abadede, ibuye ryagaragaye ntibarikisha isuka. Kandi abarundi hano cyangwa se aba badede bagakomeza kwerekana koko ibyo u Rwanda ruvuga ko hari imigambi iri gucurirwa i Burundi yo gushaka kurutungabanyiriza umutekano nibyo, none se wabihakana? Ntabwo wabihakana. Neva yarabyivugiye, none na ambasaderi akaba abyivugiye, n'ibikorwa biri kubera Burundi bya za P5 FDLR n'abandi. Urumva ko Burundi abadede bonge mbona ari mindless, bari abagabo nta mpano bafite yo kuyobora igihugu, bafite abantu bagiye hagadirwa batabyumva kimwe nanjye babifata ukundi, ariko nawe ushingiye kuri izo speech zabo zirashimangira ibikorwa bakora byo gushaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda, kandi bitwakunze kubyerekana abantu ati nayacu, ariko n'abambasaderi bari kugenda bivamo b'abarundi. Ariko reka tubanze turebe ubundi umuntu wa nyawe w'indwanyi wa nyawe ushaka kukugaba igitero ngo akurangize, wa muntu kabisa ufite gahunda, buryo ubundi nta n'ugasakuza. Hari icyo perezida w'u Rwanda yigeze kuvuga, ingunguru iri mu busa, ni ingunguru harya ingunguru iri mu busa nyine ni isakuza, irasakuza, sibyo? Ariko ingunguru irimo amazi yuzuye cyangwa irimo ibindi bintu ntabwo isakuza ukomaho kumva nivuza. Bariya badede rero mu migambi bapanga n'izo FDR bigaragara ko ari ingunguru iri mu busa, kuko ibyabo ni ugusakuza gusa bakabishira no ku karubanda, mu gihe babipanze kuva kera byarananiranye, ariko ugiye kureba usanga nabo ubwabo baba bari kwivamo. Ku rundi ruhande rero tujye kuri gahunda ya FARDC na Wazalendo bameranye nabi kuziye mpamvu bwana Moise. Rero hari itegeko ryari ryarashyizweho n'igisirikare cya Kongo risaba ko Wazalendo bava muri Plaine de Ruzizi. Ibi ni bya bice mu 23 yari yaravuyemo, ibi bice mu 23 yavuyemo uvuye Uvira, murabizi ko yari yarafungiye Kamunambo naho ikahava ikagenda igafungira Gatogota. Sorry, muraza kumbabariraho gato, ka gripe ntabwo kaba koroshe. Mubwire inkuru nziza cye ntabwo baragambira mwana, irazifungira Gatogota na Kamanyola. Noneho ingabo za FARDC n'abarundi na Wazalendo batangira kwinjira muri ibyo bice partire ya Kamunambo Sange, ukagenda ukagera za Cyankunda, Nyakabere, Mutarura, Bwegera, Rubirizi, Ruvungi. Ibyo bice byose byari bya M bivamo murabizi, Wazalendo baraza babijyamo na FARDC n'abarundi. Ariko waje gusohoka itegeko risaba Wazalendo bo kuva muri Plaine de Ruzizi bakava Ruvungi, ahubwo bakava no mu bindi bice, bakava na Sange, noneho bakajya kwirundanyiriza hitwa Ruvungi nako Runingo. Uri kubyumva? Bakajya kwirundanyiriza Runingo. Abo Wazalendo icyambere ikintu cyo kujya kwirundanyiriza kuva muri Plaine de Ruzizi za Sange na za Ruvungi ntago babyumvaga, ubona batabishaka. Ati ni gute twe bari kudushira ku ruhande, tidusubira inyuma hano haguma abarundi na FARDC gusa, kandi twebwe Abazalendo bafite ukuntu bemera ngo nibo bakomando bazi kurwana kurusha na FARDC. Ati none bari kutubwira tuve Ruvungi tuve Sange dusubire Runingo, kubera iki bashaka kuguma hano bonyine? Biteza ikibazo, sibyo? Ejo rero itegeko ryakomeje kuba itegeko, Wazalendo batangira kuburiza amakamyo babakura muri Plaine za Sange babajyana Runingo. Runingo ni ka gacu kavuye mugera hitwa Kiribaka ukabugeze Uvira. Uyu munsi rero nyuma yo kujyanwa Runingo bakaba bakusanyiriza, komanda wa rejo ya 33 y'igisirikare cya Kongo ikorera muri Kivu y'Amajyepfo, yiba mwitande bahoreka nze nkoreke n'izina rye, yahise ategeka ko Wazalendo batangira kuba desarme, kwamburwa intwaro handi babashize muri Runingo. Wazalendo baravuga nibyo kutwambura intwaro se bijemo, batangiye kurasana guhera mu gitondo cyo ejo kuwa mbere bari kurasana. Ni uyu munsi kwa tutariki 25 ubwo twavugaga iki kiganiro,
ariko ni kuwa mbere ubwo twatangaga iki kiganiro batangiye kurasa n'urumva ko Wazalendo aravuga ati mudukuye muri plane tutanabishaka none muje no kutegetse kubambura kandi Wazalendo ntago babyemera kubera ko kugira intwaro kwabo nibwo buzima bwabo. Ubundi Tshisekedi yanikozeho yahaye bari abagabo intwaro ariko kugeza zazibake bizamugora. Iri tegeko rero ryatanzwe na General Dunia Kashindi Fabien umuyobozi wa Region 33 y'igisirikare cya Congo Sud Kivu. Umuzalendo wamwambura intwaro gutya gusa ari ituma rya ntago erega intwaro umuzalendo utagira mu muzalendo ubundi umuzalendo ni izina ryiza by'abantu bakunda igihugu sibyo umuzalendo cyangwa se bakavukire b'igihugu banagikunda bo bakavuga ko ngo bari kurinda ngo raia na mali yake umuturage n'ibintu bye ziriya ntwaro bafite rero ndakubwiza ukuri ko atari zo kurinda raia na mali yake ahubwo ni izituma basahura raia na mali yake bo basahura iyo mali y'abaturage ariko kugira bayisahure bakoresha ziriya ntwaro nyine. Umuntu ufite intwaro se ashatse ntiyagushira chini ya uliza akakwambura icyo ashaka. Wazalendo rero niyo mpamvu usanga mu duce bagenzura barashinze za bariyeri. Izo bariyeri zikitwa ko ari ugusoresha umuturage ugiye mu murima ugiye mu isoko imisoro itemewe. Ayo mafaranga bakayakusanya bakayajyanira abayobozi babo nabo bakagenda babaho mu kimwe cyacu. Ubundi niyo objectif yabo ntibazakubesha. Ni mpamvu ubona bavuga ati turwanye M23 dushizemo imbaraga nuko bavuga ati uyu mutwe numara gufata Nord Kivu yose na Sud Kivu ntabwo tuzongera kunyanganya abaturage nta mafaranga tuzabona. Mu gihe hari leta ibyo tubasha kubikora sibyo ariko nifata ibi bice ntabwo tuzongera bya bindi byo kuvuga ngo tuzamayimayi turashinga za bariyeri twamura abaturage ayo mafaranga ntituzongera kuyabona. Ibikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu buryo butemewe ntituzongera kuyabona. Uri kumva niyo mpamvu ubona ziriya mayimayi na za Nyatura zishyira imbaraga mu kurwanya M23 kuko iyi mitwe imaze igihe Sud Kivu na Nord Kivu ariko nakubwiye ko akazi kayo ari ukunyanganya abaturage ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe. Donc ni imitwe igamije kwishakira amafaranga yanashinzwe n'abadepite bamwe banakorana nayo. Abo badepite nabo babona ayo mafaranga ni nka business abantu bishingiye. Iyi mitwe ya mayimayi na za Nyatura ni business abantu bishingiye bagafata abantu b'amabandi n'abantu barendiscipline bananiranye muri society bakavuga ati dushinga icyama cyacu bagashaka n'intwaro Kongo kugura intwaro mu buryo bworoshye cyane. Uri kumva na FARDC yazigurisha noneho bamara gushaka urwo rubyiruko ngo bashinze icyo cyama ngo ni Nyatura iyi ngo ni Semusi niyi bagatangira kujya basoresha abaturage bo muri ako gace kose. Kumbe ni business. Ibyo rero babikoze mu gihe cya leta bikabakundira babona nayo mafaranga bakavuga ati niza rero ntabwo bizakunda igenzura Nord Kivu Sud Kivu tuzongera kugira umutwe wa mayimayi usoresha abaturage bajye badusorera byakunda. Niyo mpamvu barwanya M23 ntibazakubesha bira byo kuvuga ngo ni ubupatriote cyangwa iki ntabyo. Niyo mpamvu Tshisekedi nawe rero mu nyungu ze yarabakoresheje ariko uri kubona ko hari ibyemezo byo batangira gusuzugura kuko amakuru avuga ko ni oda zavuye Kinshasa. Urabyibuka ko basuzuguye oda ya Tshisekedi yo kwemera General Gasita umunyamurenge bashaka no gusuzugura indi oda ya Tshisekedi yo kwemera General Nyamushebwarya Aroni Nyamushebwa w'umunyamurenge. Ubu rero barasabwa kuva muri Plaine de Ruzizi bakajyanwa Runingu ndetse bakubahiriza gahunda leta yashizeho ariko barangiza bagatangira kurasana na FARDC. Ubwo rero ino gahunda yo kudezaruma Wazalendo ntabwo iri buze kuza gukunda. Nkubwiye ko itsasu ryatangiye kuvuza ubu wa Runingu bari kurasana. Aba rero barafatanyije gusa FARDC nayo igende gake nishaka kurwanya Imboni TV, imboni ya rubanda.